Reka nizere kubereza cyane rwereza ikazi nikigala at news tv the twilight na bakora tandukanye yabasta. So like guys, now give you call, it's going down kabisa ungu utse kugeza na makuru atandukanye buri munsi hano tumenya byinshi bigenda bivugwa. So let's talk about umuntu witwa Baltazar. Ngira ngo izi nkuru zaravuzwe cyane muranyanganira kuba rwose ntarabonye umwanya kugira ikintu uvuga cyangwa se ngo gira icyo ngaruka ariko akakanya Baltazar wo muri Guinea Equatorial cyangwa se kumwe numwe mu bantu bari bakomeye cyangwa se nubundi n'ubu ngubu usibye kuba yaratawe muri yombi ariko ntagaraburanishwa kandi murabizi umuntu ataraburanishwa abakiri umwere. So Baltazar nkuko mwagiye mubyumva yarakurikiranywe ibyaha bitandukanye birimo kunyereza umutungo, ibyaha bya ruswa kubera ko yakoraga mu kigo gishinzwe ubunda ifaranga ry'igihugu. Nubwo ngo ahantu yakoraga nk'ari umwe mu bari bafite ubukungu bw'igihugu mu biganza. So uyu mugabo rero wari usanzwe ufitanye isano rya hafi na perezida w'igihugu cya Guinea Equatorial witwa ngira ngo abantu bakurikiye cyane cyane ibintu bibera muri Afurika. Uyu mugabo baramuzi, perezida w'igihugu cya Guinea Equatorial, n'umwa perezida banamaze igihe kinini cyane ku butegetsi, dore ko agiye kumara imyaka irenga 46 ku butegetsi. Ngira ngo iki gihugu navuga ko cyabaye nk'igihugu cy'umuryango cya Guinea Equatorial kubera ko actually uyu wabaye president wa Guinea Equatorial yagiyeho akuyeho mwene wabo cyangwa se akuyeho umwe mu banyamuryango we amuteye kudeta hanyuma afata ubutegetsi. So rero ingonga Baltazar yari cyangwa se ni mwene wabo wa hafi, ni mwene wabo na president wa Guinea Equatorial. So ubwo kuvuga ngo ikintu cyose kiri kuvugwa muri akakanya muri Afrika kivugwa ni ama video arenga 100 yagiye hanze, ngira ngo mwarabikurikiye mwarabyumvise. Oh my god. Hanyuma president of Equatorial Guinea witwa Teodoro Obiang Nguema Basogo afite umuhungu nawe witwa Teodoro Nguema akaba ari nawe vice president w'igihugu cya Equatorial Guinea cyangwa se Equatorial Guinea cyangwa se Guinea Equatorial. So umugore wa Baltazar niwe watangaje cyangwa se watunguye abantu ibyo yatangaje ubwo yari mu gihugu cya Senegal. Abanyamakuru baramwegera baramubaza bati niki uvuga ku mugabo wawe, ese izi video zingana gutya zagiye hanze? Baltazar umugabo wawe waba umucira urwa pirato cyangwa hari ikindi kintu utekereza cyangwa uvuga cyaza kurikira kuko Baltazar akakanyira afunze? Abantu batandukanye barimo ibintu bihugu bitandukanye bastar batandukanye abarimo ba Zari the boss lady n'abandi benshi batandukanye bagiye bavuga ibintu byinshi bavuga bati Baltazar yatanze yahaye ibyishimo abagore atabagore b'abagabo bari bamaze igihe rwose nta byishimo babona. Dore ko akenshi mu bantu yaryamanaga nabo Baltazar muri izi video kugira ngo zagiye hanze harimo bamwe mu bantu bakomeye n'ubundi abagore b'abantu bakomeye, abagore b'abaminisitiri, abagore bakomeye, ndetse bikaba byaranavuzwe ko yanaryamanye na mushiki wa president wa Guinea Equatorial. Hanyuma bimwe bakavuga ko Baltazar gashobora kuba yarafite ibyo bita love potion, hari ukuntu umuntu aba yifitiye imiti ku buryo muhuye uko waba umeze kose amera nkaho agucaminze cyangwa se ujya kwisanga warageze mu buriri bwe. Ngira ngo mwarazibonye video zirimo na Baltazar kugeza ubwo yagiraga akanaryamana n'umugore utwite kandi ari ibintu nyine byari bibi biratangaje. Hanyuma umugore wa Baltazar yatangaje yuko bakwiye kumurekera umugabo, ati Baltazar umugabo wanjye akunda umuryango yitangira umuryango ntacyo atakoreye umuryango, ibyo yakoze byose yabikoze ku mpamvu za politiki. Ati kandi niba mukurikiranaho ibyaha bazamukurikiranaho ibyaha bya ruswa nk'uko bivugwa bamukoreye ibyo kunyereza umutungo, ariko nibi ibijyanye no kuryamana n'abagore ntawe yigeze afata ku ngufu. Ya biratangaje ko n'umugore wa Baltazar ari we. Umugore rero we yaramushyigikiye aravuga ati
kubyaha bijyanye no kuba ari ruswa cyangwa se bijyanye no kunyereza umutungo ibyo byo wenda da bazarikurikirane bacukumbure barebe koko nibyo byarabikoze ariko ikintu kijyanye n'ibyaha by'imibonano mpuzabitsina ntawe yigeze afata ku ngufu ndetse byagezeho avuga ko kuba yararyamanye nabo bagore ati ntabwo ari we wenyine ubikora bagiye gukora iperereza basanga hafi mu bayobozi bose bo mu bihugu bitandukanye si no muri Afurika gusa ati babaswe n'ibikorwa by'ubusambanyi n'ibintu byugarije isi ntabwo ari Baltazari wenyine ufite icyo kibazo so asa nk'avuga ko rero bakwikomerekera umuryango abahora bamutaginga ku mbuga nkoranyambaga abafosting amafoto ye abamwibaza ibibazo byinshi ati Baltazari ni umupapa ukunda umuryango providing uyu muryango ukunda abana be kandi ibyo bijyanye no kuryamana ati abagabo se ninde utaryamana n'abagore ko hano ariko icyo gihe ngira ngo yatangaga urugero rubishingiye ku kihugu cya Equatorial Guinea Equatorial so gusa nkuko mwagiye mubyumva umwe mu umuhungu wa president wa Guinea Equatorial ndetse binavugwa ko ari buzamusimbura ku butegetsi dore ko ari nawe vice president w'iki gihugu uyu muhungu nawe utarigeze woroherwa n'itangazamakuru ndetse wagiye ugaruka mu bitangazamakuru ku bw'ubuzima bwiraha abamo bwo kwishimisha bwo kwifata amashusho ari itwaye amamodoka henze cyangwa se ari mu bihugu bitandukanye ndetse bikavugwa ko n'inzu nyinshi zitandukanye yagiye zivuga ko ari izi yagiye agura mu bihugu bitandukanye kubera ko umuhungu wa president ndetse akaba ari umuhungu wa president umaranye ubutegetsi igihe kinini cyane muri Afurika yose kuva Afurika yabaho president ugiye kumara hafi imyaka 50 ari president so ibyo bintu nta handi hantu biraba ndetse si no muri Afurika gusa no ku isi yose bivuga ko nta wundi mu president uracagaye koko kumara igihe kinini cyane ku butegetsi nka president wa Guinea Equatorial so ibyo rero bituma ahari kubera ko nyine ari nk'igihugu gifite n'umutungo kamere kidafite n'abaturage benshi kandi ni igihugu gisa nkaho cyabaye akarima k'umuryango ko urumva usanga nyine aba bafite aho bafite isano na president wa Guinea Equatorial bose usanga bari mu myanya ikomeye dore ko n'umwana wa president ari we vice president w'igihugu so ibi rero bikaba bivugwa ko amashusho kwifatwa ry'amashusho witwa Baltazar ngo yaba yarabikoraga kugira ngo abashe kuba yabikoresha mu nyungu za politiki nubwo bikiri mu bivugwa bitaremezwa neza dore ko atarazanwa mu rukiko ngo agire icyo abivugaho ndetse ibyakurikiranweho bikaba bitandukanye n'ibyagaragaye ndetse umugore wa Baltazar akavuga ko kuba abarashyize guverinoma ya Guinea Equatorial yarashyize izo video hanze dore ko ngo ariyo yazishyize hanze byari mu nyungu za politiki zo kugira ngo bamwangishe rubanda dore ko ari umugabo ngo washoraga no kuba ari umwe mu bahabwa amahirwe yo kuzaba perezida w'igihugu cya Guinea Equatorial so bamwe rero bakavuga ko rero ari inyungu za politiki ko byakozwe bizwi uwashyize hanze ayo mashusho iba yashyize hanze babizi neza cyane ko bari kugira ngo bangize isura ya Baltazar Ingonga ukomeje kuba umwe mu bantu bagarutsweho cyane mu mbuga nkoranyambaga ndetse usibye no muri Afurika gusa no bihugu bitandukanye bitangazamakuru yabo byo mu Bufaransa ibyo mu Burayi ibyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Aziya benshi bagiye bandika kuri uyu mugabo dore ko ari umwe mu bagabo bavuzweho inkuru idasanzwe bashobora kuba bakomoka ku mugabane wa Afurika ikagira impact nini cyane kuri global politics cyangwa se kuri global headline cyangwa se kubijyanye nyine urabyumva nawe so ibyo byose rero ni bimwe mu bivugwa kandi bikomeje kugenda bigarukwaho ese umugore wa Baltazar ari nkawe uri nkawe ukumva ibyo umugore wa Baltazar atangaza ku mugabo we avuga ati nubundi abagabo nibyo babamo abagabo nibyo birirwamo ati ntabwo ari we wenyine ati nubundi ndabizi neza cyane yuko tugiye gukora iperereza twasanga atari we wenyine wakoze ibyo yakoze ndiba n'abantu benshi nubundi nibyo birirwamo ati rero mundekere umugabo mu muhamahoro ariko bikanavuga ko umugore wa Baltazar nawe ashobora kuba hari amashusho amwe n'amwe ngo yaba yaramufashwe nawe ari kumuca inyuma ariko ryamana n'undi mu afite abandi basore ni ibintu bitandukanye ni it's a mess gusa ikiriho ni kimwe n'uko Baltazar arakiri muri gereza kandi akaba ateganyijwe kuzaburanishwa
byakurikiranwe turagira ngo tumenye ese how hari amakuru yavugwa ko hari umugore umwe wahise wiyahura nyuma yo kubona amashusho yagiye hanze hari ibindi byagiye bivugwa byuko hari umwe mu bagore batangiye kurega Baltazar ku byabyo gufata kumufata ku ngufu n'ibintu byinshi byagiye bikurikira ariko ibi byose nyirango n'ukuza bikurikira neza kugira ngo tumenye uko bimeze so nguwo rero umugore wa Baltazar avuga ati mugabo wanje mu gukurikirana h'ibyaha bindi ariko ibyanye no kuvuga ngo hari uwo yafashe ku ngufu cyangwa se hari uwo yaryamanye nawe ku gahato ibyo byo rwose mwaba mumubeshyeye kuko yanaryamanaga n'abagore rwose bamaze no gukura bakeneye kugira uko bigenze so uraza kumbwira uko wowe watsiriye ibyo umugore wa Baltazar yavuze ku byanye n'umugabo we ubundi turacyari kumwe